Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda bakunzi ba radio inkingi ndabasuhuje muri kumwe na Musabye Imana Gaspar hano muri studio za radio inkingi Bruxelles mu Bubiligi uko mbibona rero ndi kumwe na Jean-Jacques Bosco abahari ya Vancouver muri Canada Jean-Jacques Bosco ndagusuhuje urakomeye Gaspar urakomeye komera minsi myinshi Jean-Jacques Bosco rero muri Canada wambwiye uti numvise uvuga kuri General Dallaire nibyo bamuvugaho utari ko ngiye mfite byinshi bamuvugaho kubera ko mba muri Canada ava muri Canada akaza bana kuva mu Rwanda oya ari muri 1994 akaza muri Canada ati Canada ifite ibyo yamuvuzeho ufite nibyo abandi bamuvuzeho washaka kutubwira rero ibya General Dallaire nibyo bamwanditseho nuko amerewe kuva yagera muri Canada kugeza ubu Jean-Jacques Rwajama ya urakoze Gaspar Musabye Imana maze kumva ikiganiro wakoze wise ibitabo wadusomeye uvuga uwitwa Jacques Roger Bobo wari umuyobozi wa Minuar mu Rwanda ndetse akaba yari na patron avuga donc bosi wa Dallaire numvise ikiganiro ku gitabo yamwanditseho waragitomoye cyane cyane ko cyasubizaga ibyo Dallaire yari yamwanditseho mu gitabo cye yise Shake Hands with the Devil mu cyongereza aricyo donc je serai la main du diable mu gifaransa nkaba nkumenyesha kandi menyesha abantu ko icyo gitabo cyasohotse mu 2004 cyane cyane ko Dallaire yari yavuye mu Rwanda mu 1994 mu mpera z'umwaka ibyo navuga ni ukuvuga ingabo yari yahagarariye mu Rwanda byamunaniye yatanze ibiganiro byinshi muri Canada yandika n'icyo gitabo navuze ndetse mu ndimi zombi uretse n'ibyo nanone Dallaire nkaba naramumenye umunsi wa mbere aza mu Rwanda yaje mu Rwanda bwa mbere ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa munane 1993 kubera ko nakoraga mu itangazamakuru ndi mu ikipe yagiye kumwakira ku kibuga tumufata amafoto tumuha na interview tumufata n'amajwi hari radio na televiziyo nari mu ishami rya televiziyo aza rero twamubonye ku kibuga za icyo gihe yari koloneli ntabwo yari akabaye brigadier general yari wenyine nta ubona mbese umusirikare woroheje wambaye imyenda ya kaki utanakanganye rwose twari twanamuyobewe nuko twabonye akagofero n'umuntu w'umuzungu yaje yambaye uniforme militaire ya kaki n'akagofero nyine uko katweretse ko ari umusirikare afashe n'agakapu mu ntoki nta muntu rwose umuprotokora kugeza igihe tumutegereje mu cyumba cyo ku kibuga kugira ngo tumuhe interview turamubona uko avuga ndetse no mu gitabo cyanjye narabyanditse ntabwo navuga ko umugabo twabonye udafite ibigango dukurikije ibibazo byari bimeze hagati y'ingabo z'u Rwanda z'icyo gihe ni ukuvuga Forces Armées Rwandaises na Front Patriotique Rwanda donc ingabo z'inkotanyi twabonaga ko ari umuntu byahise twanabivuzeho mu magambo rwose tugatuye umugabo interview duhaye ntabwo azashobora aka kazi tuzaba tureba icyakoze nicyo nangiye kwibagirwamo nuko harimo n'abakozi bari baje bo muri ministeri y'ubanyi n'amahanga kumwakira navuga muri protokole ntabwo nibuka neza niba icyo gihe na ministre Gasana uriya Anastasia yari ahari ariko hari abantu bo muri protokole bitwa abashuka ko Chapeau ashobora kuba yari ahari wari muri Minafet witwaga Chapeau na Clet saracyabahora urya musaza muremure cyane agomba kuba ntawamenye amakuru ariko nibuka ko ashobora kuba yari ahari icyo gihe muri Minafet ubwo rero Dallaire turamubonye gikubera ko nari mu itangazamakuru kugeza muri 1994 intambara imunaniranye niko bivuga naramukurikiye ari Kigali ari no ku maradiyo igihe indege y'umukuru w'igihugu yari imaze guhanurwa ntawutaramukurikiye cyakoze nkaba nari ku Gisenyi aho namukurikiraga ku maradiyo ntabwo namukurikiraga nk'umuntu mureba ikindi cya kabiri nuko ubwo atahutse muri Canada
nagize amahirwe nange yo kuza muri Canada mu 1998 noneho nkurikirana ubuzima bwe muri Canada uko abanyakanada bamutekereza ibiganiro agiye atanga imvugo yagiye avuga ndetse nange mu gitabo cyanjye mwandikaho kuko nari mfite agahinda kuko ibyo yagiye avuga yivuguruza nuko agiye yitwara n'ibyabiri mu Rwanda wabonaga ntaho bihuriye ari nko kwifotoza agiye niko nabyita ubwo rero muri rusange nibyo nageraga ngo yenda ntangirireho nkaba rero ngiye kuvuga ko mbere y'uko Daleri aza mu Rwanda nkuko Roger Bobo yabisobanuye mu gitabo cyo musomeye wadusomeye nuko nanone Daleri yabyandikiye muri kino gitabo cye ikifite angaha mu ntoki ariko giye nagisomye mu rurimi rw'Igifaransa gisomo mu rw'Icyongereza ikine ni cyo mu rurimi rw'Icyongereza kuko numvaga ngomba kucyumva mu ndimi zombi nkareba niba koko byose nabyicengejemo ubwo rero Daleri bamaze kumuha umwanya wo kuzaza guhagararira ingabo za Loni zishinzwe amahoro mu Rwanda yari koloneli mu ngabo za Canada afite umuryango nabakivugira ko mbere y'uko agenda yari afite ikibazo cy'uko ubanza umufasha batarifuzaga ko agenda mbese iyo ukuntu abyandika ubona ko yagiye afite ibibazo mu muryango ku buryo mbese ntabwo navuga ko ibyo yakoze mu Rwanda hagomba kuba harimo n'akantu yenda kihahamuka ryo mu mutwe akurikije ibyo yari afite niko byanditse mu gitabo cyo kuvuga mbese ko yakoze akazi adatekanye niba mu rugo bitaragenda neza yaje adatekanye ubivuze neza kuko iyo umuntu asoma uhita ubona mbese umutima w'umuntu ibitekerezo by'umuntu igihagararo cy'umuntu ibyakora nibiba biri mu mutwe rwose niko abyivugira ubwo rero ngo darereraje nkuko wabivuze muri icyo gitabo yivugira ko ntiyarazi Afurika yaragiye ayisoma gusa mu byo abantu b'abamisiyoneri igenda agasoma ibitabo nk'uko yasoma agakurikira filime atoraguza udukarita dutoya ndetse ngo ntiyabonaga naho u Rwanda ruri bwafashe twa dukarita twa kera tutagira ibihugu byose byo muri Afurika nka 56 twa tundi twaba abexploratori twabaga dufite imigezi n'inzuzi gusa amaze kudutora atoranya ubwagira igitekerezo noneho ajya ku muryango ku cyicaro cy'umuryango w'abibumbye i New York icyamujyanye ko ari kugira ngo bamuhe amabwiriza n'indi uzabona muri Afurika uzitwara ute ubwo rero icyo yavuze bamubwiye abantu ahagomba kujya ubwo rero muri urwo rugendo rwa mbere rwe yabanje hariya muri Ethiopia Addis Ababa yaragiye kurebayo nde uwitwa secretary general wa OUA icyo gihe niko yitwaga muryango wa Afurika witwa Salim Ahmed Salim wakomokaga muri Tanzania ngo amubaze mbese uko icyo kibazo cyo mu Rwanda kimeze nk'umuntu uhagarariye ibihugu byose muri uwo muryango byo muri Afurika harimo n'ikibazo cyo mu Rwanda avuye rero yaramanutse ajya kure witwa ambassadeur Mpungwe agomba kuba nawe yari mu bintu by'imishyikirano yari ambassadeur wa Tanzania nawe ugiye ayobora cyangwa se aherekeza imishyikirano yari hagati ya FPR n'ingabo z'u Rwanda cyangwa se FPR n'igihugu cy'u Rwanda ubwo aranyije rero yagiye gusa kuna niriya mishyikirano yabereye arusha muri Tanzania Jean Jacques yego ubwo ramaze kubona ambassadeur Mpungwe ajya kure witwa Ari Hassan Mwinyi ndetse akanavuga ko yamubajije uko yazitwara iyo urebye usanga ari nowe muntu ushobora kuba yaramubwiye ati uzakunde uru ruhande cyangwa uzange urunguru atahuse rero ubwo yanyize hehe mu gihugu cy'Uganda ajya kure witwa President Museveni mbere ubwo rero ibyo byose abirangije nibwo yaje arakomeza agera i Kigali urabona ko yageze i Kigali ku itariki ya 19 z'ukwa 8 kandi agomba kuba yaramaze nk'ibyumweru bitatu narimo ndi kureba ukuntu nakwisura hano haracyari nijoro ubwo yamaze nk'ibyumweru bitatu muri urwo rugendo ku buryo natwe uko twamubonye aza iyo maze gusoma igitabo cye urabona ko yaje mu Rwanda mu 1993 nibwo namubonye noneho igitabo ngisoma nko muri 2005 urumva ko ngewe byanyeretse igihasura twamubonaga mu ubona ko ari umuntu unaniwe rwose kuko yari amaze igihe mu nzira byahise bigaragara ko nahise mubona ubwo ageze mu Rwanda naho rero yagombaga kubonana n'abandi bantu mu Rwanda yabonanye n'abandi rero mu Rwanda yabonanye na
wari president w'igihugu Habyarimana Yuvenali abona n'abantu ho muri opposition ndetse nkeka ko yabashe no kubona abantu ubanza yarabonye abantu basirika ndetse aguma kuba yaragiye no ku murindi aho inkotanyi zari ziri aho bose arababona nukuru agaruka i New York avuga ati ubu ngubu nababonye nje gusha ufata ibikoresho enza n'abasirikare bari bamwemereye ubwo twibutse ko harimo abasirikare bari contingent ukuvuga abasirikare bakomokaga muri Ghana abasirikare bari bemerewe bakomokaga mu Bubiligi bari yabayowe na Luc Marchal abasirikare bakomokaga muri Bangladesh niba ntibeshye abone bo bari mu Rwanda n'abanyakanada ubwo nukuvuga Darer n'undi yita Brent ariko ubundi muri iyi misiyo yaje mu Rwanda Darer cyari kimuzanye n'abanyakanada bari nka babiri cyangwa batatu bari baje nko mu gika cy'ubutegetsi ntago bari nta basirikare Canada yazanye nakwita mbese abasirikare bo kuri terre abasirikare bo foot soldiers abasirikare bo kuri terre ubwo noneho Darer akazi cye aragatangiye yahageze mbere yuriya Jacques Roger Bobo twibutse ko hari umudiplomate ukomoka muri Cameroon wari muri muzabukuru ariko umudiplomate wa Nations Unies ubwo nawe arahamusanga yaje ahasanga Darer abankeka ko ari nacyo cyashobora kuba cyarateye ikibazo kuko Roger Bobo yaje ari we umupatro boss ukuriye Darer ariko aza nyuma Darer yarakoze icyo nakwita nk'ikibuga amaze kumenya abantu no kumenya yenda yumva ko ari we yenda uzi ibintu byinshi nkuko igitabo cye kibivuga rero yibasiriye abantu mu kazi cyakoraga avuga ko yajyaga ku murindi nkuko abivuze avuga mu Rwanda yarahagendaga hose n'ibindi byose yakoraga ariko ugasanga gongana na Roger Bobo cyane cyane ko iyo wumvaga mu gitabo cye arariga Roger Bobo avuga ko ubona mbese iwe yenda yari umudiplomate utarakoraga akazi asa nk'aho mwita umunebwe akavuga ko kandi ugasanga mbese uko Roger Bobo yabonaga ibintu Darer si ko yabonaga usanga nka Roger Bobo yenda aravuga ati naje guhagararira amahoro ariko Darer usanga ubona nk'aho yafashe igipande akunda abigaragaza mu magambo cyane cyane nk'iyo avuga ati mu mishyikirano nagize abasirikare b'u Rwanda n'aba FPR bwenda icyo nibuka mu mutwe ko nagisumye cyane n'imishyikirano yahuje General Sabimana ubita Castar ari kumwe na General Ndindirimana abona aho ngaho yanabivuga na General Kagame icyo gihe bagomba kuba barahuriye muri biriya bice bigana ku murindi cyangwa se hari zone tampo ntabwo bahuriye Kigali birumvikana ugasanga avuga ko nyine ngo kubera ko ngo FPR yigeze gutsinda urugamba rwo ku itariki ya kane wabonaga ngo Castari ngo ari kureba hasi akavuga ati nanone hari inama yaduhuje na Bobo ngiye kwa Habyarimana iwe mpahurira na Castari mpahurira n'uwitwa ministre Ntagerura ati bo muri MRND sinzi niba nibuka bavuze nanzira atari ko bose wabonaga nyine ari abantu mbese agatuka isura yabo none warebe uko yabanditse cyane cyane ngiye kubivuga ko byakabaye Gaspari iyo yavugaga umuntu uri ku gipande cy'umuhutu cyangwa w'umuhutu yamuvugaga nabi niba adafite amajigo afite agatwe kameze gutya kandi hano muri Canada ni ibintu tutandika tutanavuga dukurikije icyo nakwita uburinganire bw'abantu ni nacyo kintu cyambabaje ndavuga ni genza ndikira igitabo nza kubera ko Darer namwiboneye mu Rwanda ibari kubwira abanyakanada na makinamico nanjye nzabyandika ku buryo nifuzaga no kugira yene ngo nzakora ama conference nuko igitabo cyanjye cyaje covid na iratangira kugira ngo nzahangane nawe ariko nanone ibyo nta kibazo byangizeho kuko nk'aba professeur muri université nabahaye imbanziriza mushinga ngo bayisome cyangwa se basome igitabo cyose barambwiraga bati twereke ibimenyetso uretse wowe wenyine bigaragaza ko koko Darer akazi kamunaniye ko yabugamye ubwo nahise mfata cya gitabo cy'uriya mugabo witwa
Robert Philpott e ngikubita ku ndakiba habaragisoma cyose Robert Philpott no munya Canada ukomoka muri Quebec muri nibutse ko Romeo Dallaire akomoka muri province ya Quebec yaba francophone abavuga igifaransa cyane cyane ko muri Canada ufite ibice bibiri icyabongereza n'icyaba abafaransa bavuga igifaransa n'abavuga icyongereza ariko muri Quebec nanone harimo ibice bibiri hari ikivuga igifaransa n'ikivuga icyongereza ndetse ari no nacyo Dallaire akomokamo Dallaire akomoka mu muri muri province no kuvuga intara ya Quebec ariko agace kavuga icyongereza cyane cyane ko nama amavuna amavuko yabigaragaza ise yagiye kurwana yagiye mu ntago ari kurwana ariko ni mu ntambara ya mbere y'isi hagati y'igihumbi na 1939 ajya mu ngabo za Canada zari ziri mu Buholandi ni naho yahuriye na n'umufasha we ariwe nyina wa Dallaire w'umuholandi kazi isaka w'umunyakanada yenda konagira ngo nkavuge gusa kugira ngo nerekane ukuntu mbese ako kantu kuko Dallaire yaramize ubwo ariko Jean Jacques utarakomeza ntabwo ari Roger Bobo wamwanditseho gusa avuga ko yari umuntu udashobotse urimanganya hari n'uwo Robin Philpott hari ariko hari n'undi mugabo uherutse gutangaza igitabo uyu mugabo witwa Capitaine Amadou Dem sinzi niba ukibona iki gitabo cye neza kirasomeka no muri Senegal oh quand les vainqueurs racontent l'histoire les victimes des nations unies au Rwanda Capitaine Amadou Dem je pense que le munya Senegal Amadou Dem rero muri iki gitabo cye nawe aravuga ati General Dallaire ibyo avuga byinshi arabeshya kandi urabona ahangaho urabona handitse ko yarashinzwe icyo bita renseignement niwe wari Dallaire yarafite ikipe yarafite n'umuntu ushinzwe kumunekera uyu mugabo rero Amadou Dem aravuga ati Dallaire arabeshya mu bintu byinshi hari nk'aho avuga ngo ya faxi yigeze kohereza i New York avuga ati babonye intwaro ngo zagomba kwica abatutsi n'ibiki aravuga ati uwo muntu wabitubwiye akatuzanira inkuru ati ni njyewe wagiye kumubaza aho izo ntwaro ziri ati twaragiye dusanga intwaro ntazihari atahubwo akambwira ngo bazababwira igihe bazamanukira baje kuzifata ngo noneho ngo abariho azishyiraho urumva rero n'ibintu bari barapanze kugira ngo General Dallaire yohereze ijya fax ni ibintu bapanze bari barabuze uko inkomoko mbese barabuze ubwo umuntu yabyita ngo iki bari bapanze gahunda ariko babura uko bayikora nibwo rero bashyize muri rya muhungu witwaga Jean Pierre uriya witwa Abubakar Turatsinze nako nagira ngo kugira ngo nkwereke ko iki gitabo nibwo kikimara gusohoka cyasohotse muri Edition Scribe abagishaka kuri Amazon kirahari ni igitabo kinini cyane gifite amapaji 620 ariko iyo umuntu agisomye niho yumva General Dallaire icyari cyo Jean Jacques no urakoze Gaspard Musabyimana abantu babyumve icyanzindu yahangaha niyo fax ndayivugaho ari uwo mugabo Deme wo muri Senegal uvuze ngomba kuba nari narabibonye ko muri za munyariko zimwe na zimwe ari Robert Philpott ari Charles Onana ari nange naramunyagiye muri kano gatabo kanje ntawuzi ibyabereye mu Rwanda ku ipaji 30 kuko Dallaire igihe cyose yarivuguruje ndetse icyo natangaho nk'urugero mu kwivuguruza Philpott yarabyanditse aravuga ati Dallaire avuye mu Rwanda ni ukuvuga akiva mu Rwanda ko kanya mu mpera z'umwaka z'ukwezi niba atari ukwa 11 bishobora kuba ari 28 z'ukwa 11 cyangwa 28 z'ukwa 12 muri 1994 yatanze ikiganiro mbwirwaruhame mu mujyi witwa Quebec City uri muri province ya Quebec umuhungu w'umunyarwanda aramubaza ati Bwana Dallaire General ukeka ko mu Rwanda habaye genocide igisubizo yavuze aravuze ati mu Rwanda nkurikije uko nabibonye habaye ubwicanyi ndengakamere kuko wabonaga abantu bo ku ruhande rwa guverinoma bari kwica ukabona n'abantu bo kuri FPR bari kwica ndayibuka iyi interview icyo nicyo gisubizo yatanze ariko nyuma amaze kwandika igitabo nkeka ko n'abandi bakimucapururiye ibyo yarabigaramye yirwa avuga ko ngo ari genocide urumva ko niba umuntu ibyo umuntu abonye ako kanya ntabwo mpakana ko atabaye genocide au fait 1994
nta nubwo mpakana ko atabere na genocide y'abahutu abatutsi bica abahutu 1996 yabereye muri Congo ibyo mvuga ko aba genocide byiri nzitsimbarayeho ariko icyo tuvuga turavuga tuti ntabwo ari uruhande rumwe rwishe kandi yarabyiboneye ariko yaragiye ararambarara afunga amaso avuga ko abahutu ari bo bishe cyangwa se abo mu bwoko bw'abahutu ari bo bishe no mu gitabo cya Indangiza navuze nti dare ikintu yakoze yatandukanije amoko y'abahutu ahubwo atuma akazi kamunaniye yivurira umujinya kuko mu gitabo cyaravuga ati nagiye kubwira abagosora ngo nkorere ibingibi bagosora avuga ngo nugaruka aho ngaho ngo ndakurasa ndakumena umutwe ugasanga ari umujinya yatuye abahutu ari yenda iryo jambo bagosora amubwiye kandi bigera na byabi n'ibyuko bagosora agomba kuba aravuga ati uyu mugabo koko biragaragara ko abangamiye kuri FPR nta cyaratumarira ahubwo ari gufata ibyemezo biturinda imura nibutse ko noneho tugiye kuri ya fax dare arabyiyandikira akavuga ati mu ntangiriro y'ukwezi kwa Ukuboza Ukuboza no kuvuga kwa 12 nibyo Gaspar Ukuboza muri 93 ati nagiye mbona umushyitsi uhoraho hafi buri munsi aza kundeba witwa Foste twagira mu ngo atumuga batangiye kuza yisirisimba mu biro byanjye aza kunsura cyane ati ku buryo nagiye kubona bona ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa mbere 1994 nyuma ya saa sita araje aratubwira ati mbafite inkuru ati hari umuntu ngiye kubazanira witwa Jean Pierre aramuzana aho ngaho amaze kumuzana avuga ko ngo Jean Pierre ngo uwitwa Matsingira Mpatse wari perezida wa MLND ngo yamwemereye 150,000 by'amanyarwanda kumuhemba buri kwezi ngo akajya yigisha intera hamwe wumve 150,000 Gaspar muri icyo gihe nta munyarwanda wabihembwaga nduva na perezida wa Repubulika atarahembwaga amafaranga 150,000 mu bategetsi ba leta yenda aba directeur general bahembwa 150,000 cyangwa 42,000 ntabwo wabigezagaho umudirector yabaga ari ku 30,000 directeur general ni 35,000 ministre yari muri 50 ntabwo imishahara yarigeze aho ngaho ya ministre 50 nta muntu wabihembwa 58 aho ngaho habyema ntishobora no guhembwa ari president yenda abantu bahembwaga amafaranga 100,000 nkayo ngayo ni bari yenda nka babira abatrika za gouverneur ba guverinoma za banki hari na bira bya abantu batrika za beka kora kubyara ama privé ngo rero ngo amwemerera 150,000 kujya muhemba ngo yigishe intera amwe buri kwezi wakanashya no mu madorari y'Amanyamerika ati n'5,000 iyo usomye rero ukomoka muri Canada cyangwa mu Leta Zunze za Amerika ukabona amadorari 150,000 wumva ari umushahara usanzwe ubwo hasi buri kwezi ariko yashyize mu manyarwanda ugashyira muri context y'icyo gihe uko twari tumeze ubona ko ibi bintu ari ukuri manganya noneho rwo ikibazo ntawo sawukira twagira mu ngwara je avuga ati mbazaniye Jean Pierre uyu ni ukuri intera hamwe hageze aravuga ati giye roba abwira Darera ati giyewe dore akazi banshinze bavuze nari umusirikare mu ngabo za z'iki gihugu izo bita refa inzira bwo ati noneho rero nabungikiraka ariko ndababwiza ukuri ko hari intwaro zo kwica abatutsi ubwo twagira ngo amaze kwikubura byanditse ku ipaje ndakeka byanditse ku ipaje ntabwo ari ndi guhimba ipaje byanditse na nayibabwira mu kanya ubwo amaze kwikubura darira hamagara Rick Marshall ati dore inkuru twagira mu ngo akuye aha ngaha donc tujye kuziverifiye Rick Marshall amaze kubiganiraho sinzi umusirikare uvuze niwe wabishinze ajya kureba asangiza intwaro ntazihari none nibwo bavuze ati uwo mugabo yagarutse twa Jean Pierre ati gyebo rero bwana Darere umutekano wanjye ni mukena bahaye amakuru mu njyana muri Amerika ubanza yari ku iyo fax yaje ivuga ko ngo hagiye gutegurwa genocide noneho sinzi ngo ikintu kitabashije kugira ngo bamujyane arazimira Darere akavuga ati mu gitabo hagati ati igihe nasubiye i Kigali uwo Jean Pierre namubonye ari mu nkotanyi rwose ari umusirikare w'inkotanyi bivuze ko rero urumva ko urwishe ya nkarura cyayirimo urumva aho inkomoko yo fax n'uwo mu Jean Pierre bamukuye ni Foste twagira mu ngo no mu gitabo cyane naramwanditse mvuga nti Foste twagira mu ngo yenda nuko ataka umuntu ariko kuba kwamwanditse avuga ni muri iki gihe nawe yakinyu umupira
ku buryo nyine bwa dareri ubwo mbese bari mu kibuga kimwe noneho dukomeje turagarutse muri Canada dareri ageze hano akazi bamushinze kararangiye ubwo rero atangira kurira ikintu rero abantu ba hano muri Canada abantu ba Canada na abantu yenda simvuze ko batita ku bintu ariko ibintu byana na politike yo mu mahanga ntabwo bijye mu nk'abanyamerika ubiyenda bajya mu mu rwego rwa nations ni bagatabara ahantu akenshi kuko bizwi bakunda kugenda bagiye kubungabunga amahoro arabajyanama cyangwa se mu gisirikare arabashinzwe yenda kugenzura abapolisi mu bintu bya administration eno mpamvu ubona nacyo hano muri Canada tuzwiho cyane ubona harimo uriya General Barril wari muri muri Nations Unies New York waje no kuba yaje kuba icyo ntazi hano yaje kuba chef d'état major twandarahuye muri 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 train ukuvuga mu igari ya moshi arambwira ati ndi general major nabaye mu Rwanda ntidarenda muzi ni wenzi tunavugana gato ariko mubwira ko dare byamunaniye aravuga ati ah tibyari bikomeye ubwo ro dare ratahutse muri Canada atangira ku kuvuga yari byaramunaniye bigaragara ariko aza yarahahamutse aza yirirwarira ku mateleviziyo noneho abanyakanada rero ni abantu nabo nyine bagira impuhwe bakavuga ati umuntu wacu twabonye ukuntu biriya bintu byagenze hariya abamugira impuhwe bakamugira impuhwe mbese atera imbabazi cyane ubwo nibwo haje n'uwo mushinga wo kwandika igitabo akagenda avuga histoire zamubayeho bakamufirima akarira nuko yazamutse mu marira ibintu byamunaniye azamukira mu marira none abanyakanada bavuga bati uriya ni umuntu wacu yagiye kuduhagararira ni umuntu wa Canada ntarengiye kuvuga ni ikigori cyacu ubwo baravuga bati ni umujenerali uko arira bamwe mu bantu yenda bagatera imbabazi ubwo barazamutse baravuga bati uriya muntu twamuhuza iki bamugira umuhero kandi umumarira bamugize senateur kumugira senateur ni umwanya udasaza iyo bakugize senateur uva hari uko upfuye cyane cyane ko abasenateur bo muri Canada ntabwo ari uko basuzugure ko nta kandi kazi bakora baba gushinya bakagugira senateur wari burugumestre wari umupolisi wari umupilote icyo ukora gusa ni ugusoma amategeko abadepite batoye mbere y'uko haga umugisha n'umwamikazi umwamikazi mu gihugu cya Canada ahagarariwe twa guverineri general ariwe na perezida mukuru wacu ko premier ministre ni utegeka ubuntu umwanya nakwita w'icyubahiro nicyo abasenateri bakora ikindi bakora ni ugusinya amategeko ajyana na bije no kubwira ibyo amafaranga ingengo y'imari kuko biba byateguwe na ministre na ministeri ya finance ako niko kazi abasenateri bakora ubundi bakigaramira nabyo hagati aho ngaho ntabwo byabashije kubishobora kuko yagendaga agira ziriya za epizode z'indwara twita PTSD ni ukuvuga post stress traumatic disorder ya ndwara umuntu arwara iyo ahamutse cyane cyane imvi mu ntambara ngo yarahamutse ngo bajyaga bamubona yicaye nk'ubusitani mu gicuku arimo yivugisha bakaza bagatabara ariko nye nk'abanyeka ko iyo bihuje nkeka ko ari nka romoro kwa kundi umuntu avuga ati nafashe ibyemezo bibi kuko mu gitabo cye kandi nicyo yandikiye ntabwo ari njye wakimwandikiye iyo ureba rwose ukuntu asobanura ikibazo cyo mu Rwanda ubona ko yari bandariye ku ruhande rwa FPR kandi nkakeka ko abafasha yaravuga ati ni nk'abavuze ati n'ubundi ndarambi wifitiye iyo stress ye reka mfashe uruhande rumwe birangire nitahire ni nk'aho ubura ibyakoze rwose kuko ibyemezo byinshi yagiye afata hari ukundi ko natari kubifata n'imyitwarire ko atari kwifata ubwo rano muri Canada kino gitabo cya dareri cyagize icyo nakwita amasigise no kuvuga isoko cyane nta muntu wari wakanditse ku bintu byo mu Rwanda icyo gihe gushishimura ikintu nk'iki byo wabeshya byose babigutumiye nk'uko mbese umuntu agutumira inzoga yenda y'inteme ariko afite inyota abantu bose ugasanga bakivuga ariko waganira n'abantu bakubaza ukabasobanura uko byagenze akavuga ati ariko natwe iyo tubonera mugabo ari kurira tubona ko ari umuntu mbese weak ni umuntu mbese udakomeye mu mutwe udakomeye mu mutima nk'umusirikare nyine ku buryo rwose aba yagiye akora amakonferensi menshi ariko aho ibintu byagiye bigaragarira ba Judiliveri banditse abandi ibindi bishya ibyo twavuze bya Philip Potter ba Charles Onana
n'abandi bantu bose bagiye bese bamucharenginga no kuvuga bavuga ku bintu byabaye yageze aho ngo abo umuntu nk'abandi arazimira cyo koze ndakeka ko agomba kuba yarongeye kwisubiza ko umwaka ushize mu 2020 agomba kuba yararongoye ahubwo yakoze n'ubukwe ariko uwo muri siriko yarazimiye yemera uko ari covid baratanze atanze nk'ibiganiro twaba duhari ntibuze ko abantu bamutumira kujya kuvuga ibiganiro bakeka ko ari we muntu wakoze ibitangaza ariko amakonferansi menshi ahuriyemo n'abanyarwanda hari abanyarwanda benshi b'inararibonye bahuriyemo muri ayo makonferansi batangaza ari rigima cyicara hasi ntabwo bikiri ya mvugo y'umuntu n'icyo twita donc one man narrative donc ubu ngubu abantu bagenda basoma ibintu basobanukirwa icura buri ntibigihari ni ero ariko jye mwita ero d'Aronoir Gaspard rero donc ngiki gitabo cya Darere cyamuzamuye kikamukiza amafilimi yarakozwe barakiguze bamuhaye iyo myanya uretse ko ntabwo akiri senateur na byara munini uko nabivuze urebye ntabwo harabika kurimo iyo umuntu yanditse ibintu akajya ku isoko ku karubanda abantu bafite uburenganzira bwo kubisoma baba bafite amakuru bakagira icyo bivugaho uyu mugabo nawe yende igihe cyararangiye ariko ubu ngubu ibi yacuruje ntabwo bikiri ku isoko kuko tweze ducura hane tukandika ibindi tukamukubita mu nkokora nibyo nagira ngo ngize ku bantu ariko mbaje utu n'utubazo dukeya na dusobanura oya Jean-Jacques urakoze kuba warasomye igitabo cya Darere ni kinini cyane ndakizi kirimo ibindi bibeshye mu mutumba n'umutumba yambaye madagasikari n'ama page ngaho umutumba ni kinini cyane uyigi gisoma ko gusanga wayaribasiye abantu cyane cyane yavuga nk'abasirikare bari ya Rexifar bari abasirikare ukungu maya bya Imana abavuga nabi cyane nange nagize igihe cyo kukisoma kukinyuza mu maso urakoze rero ngira ngo Jean-Jacques ubwo nukomeza ukamucunga ukareba igihe azatangira conference ukongera ukaturya kandi ukavuga uti dore kandi yongeye kubeshya hanyuma tugakomeza kugenda tubwira abakunzi ba radio inkingi uko uwo mugabo wari cyari cyo n'icyatsi ya reka covid irangire rwose ndamutegeje nananditse no mu gitabo cyanjye ko ntegeje ko twazahangana nka munyomoza urakoze kandi Gaspard urakoze Jean-Jacques ngaho iwanyu harya ubu n'igihe ki wacu ubu ni ni saa sita na 40 za nijoro twebwe hano ni ku manywa dufite hafi saa tatu saa yine urumva rero uri ku yindi ntuza yisi komera Jean-Jacques winis nawe ukomere kandi urakoze cyane Gaspard umunsi mwiza